kuvumbura inkuru zaranze icyumweru mu Rwanda no mu mahanga cyangwa indi ifitiye abaturage akamaro. Abanyamakuru, abaturage, impuguke n'inzego zifata ibyemezo bagatangamo ibitekerezo hagamijwe gushaka ibisubizo by'ibibazo bihari. Urubuga rw'itangazamakuru ni ikiganiro gikorwa imbonankubone live debate ku Isango Star TV, ari nako gitambukira icyarimwe ku maradiyo 10 yahuje umurongo. Ni kuri radio Isango Star, Isangano, Ishingiro, Radio Izuba, Huguka, Inkoramutima, Fine FM, Voice of Africa, Authentique na Energy Radio. Kurikira urubuga rw'itangazamakuru, ikiganiro gitegurwa ku bufatanye bw'ishyirahamwe ry'abanyamakuru bo mu Rwanda ARG na Institut Panos Grand Lac. Tubifurize icyumweru cyiza mwese mudukurikira bisoza Isango TV, ariko uko mwabyumvise muranadukurikira ku maradiyo atandukanye 10 duhuza umurongo akorera hirya no mu gihugu nkuko bisanzwe iteka. N'ikiganiro mutegurwa n'ishyirahamwe Nyarwanda ry'abanyamakuru ARG kufatanya na Institut Panos Grand Lac. Ni ikiganiro mugezwaho buri cyumweru guhera ku isaha 8 kugera ku isaha 9:30. Ni Didas nifasha wategura kandi kwagezaho kino kiganiro ndetse na mugenzi wanjye Anne Marie Nemus. Anne Marie, icyumweru cyiza. Icyumweru cyiza Dida. Ameze neza cyane. Ndashima Imana. Ngira ngo amazu bisobanura bati tumuri lockdown cyari cyarabanye Kigali rikabanye Kigali. Hano mu ntara bameze neza, ni mu karere aratembera, arakora business, arajya mu kazi gasanzwe, ariko abanya Kigali kuvuga ati ku munsi w'ejo tuziruhutse. Birumvikana iyo abantu bari mu rugo rimwe na rimwe atajya mu mirimo yuko byari bisanzwe, ntabwo biba byoroshye, ariko ku rundi ruhande ngira ngo ikigamijwe n'ikiza ni neza ya twese. Gira ku munsi w'ejo kuri uyu wa mbere nibwo mu mujyi wa Kigali abatuye mu mujyi wa Kigali bazatangira gusohoka bajya mu mirimo isanzwe, ariko bubahiriza 50%. Ubahiriza 50% bakurikiza amabwiriza harasanzwe 50%. Ubwo tuvuga n'abantu kujya mu mirimo niba mwakoraga muri 30 ubwo 15 cyangwa byaba byiza bakaba no munsi yabo, hanyuma bakubahiriza amabwiriza asanzwe hari ya Minisiteri y'Ubuzima, gukaraba intoki, guhana intera, udupfukamunwa n'ibindi nk'ibyo. Nibwira ko ejo bundi nabonye muri cya kiganiro abaminisitiri bari kuri televiziyo y'u Rwanda bavuga ati abantu nyamuneka ntituve mu rugo ngo tujye mu kazi, hanyuma nibigera mu gitondo twongere tugaruke kandi mu rugo. Icyo ni cyo gikomeye cyane kuko irebye nk'abamotari kuba ati tujye gusubira mu muhanda kuko mu mujyi wa Kigali urabona no kwiruhutsa. Abatwara mu modokari za bisi batije turujya gutwara abantu mu mujyi wa Kigali kubona ni ikintu cyiza cyane, ariko bamugani tutajya ejo tukagaruka. Hari abandi burya tuba turicira, urabona nk'abantu bafite utubari, abantu bafite izindi business zimwe na zimwe zitaratangira kuva mu kwezi kwa 4 kwa 3 kwa 4 ni musoro ziye kumara umwaka wose zifuza nk'utubari, ari n'izindi business zimwe na zimwe. Urumva rero abantu baje bakwitwara nabi tuba turamukira bari abo batarafungurwa n'umunsi n'umwe. Yego, kandi ikindi nanone abantu ntibiruhutse gusa ngo yumve ati Imana ishimwe ko mvuye mu rugo ngiye ndagiye, ariko uragenda ute, urubahiriza amabwiriza ute, urabikora gute, kuko nibitaba ibyo kwa kwiruhutsa kwawe kuramara kanya gato wongera usubiremo. Kandi nabonye kugwa mu rugo benshi biratugora, ntabwo byishimira uretse nabi imirimo yabo iba yangirika, wenda business zabo zigasubira inyuma, ubukungu bwabo bugahungabana. Hari n'abantu bumva kwicara hamwe ari mu rugo kuko byabaye itegeko bitaba ikibazo. Ngira ngo Anne, mu gihe ubukungu bwahungabanaga mu gihe avuga ati business zacu zarahungabanye, ni nakabona kubwira ati ariko natwe bwacu twarahungabanye. Twarahungabanye, abantu ati twari mu kazi karahagaze, twari muri business nizimo zirakora umunsi wa none, dufite ibyinjiza amafaranga umunsi niwe yinjiza ukuntu barahungabanye navuga. Yego, ntabwo ari ubukungu gusa. Ubushize twavuze ku bukungu, ariko tuza gusanga mu bitekerezo abantu baduhaye ntabwo ari ubukungu gusa buhungabana, kuko iyo ubukungu bwawe buhungabanye ntekereza ko nawe ubuzima bwawe ntabwo buba bumeze neza. Uko byagenda kose iyo umuntu yahombye, abari muri business barabizi, ntabwo utekana. Iyo wabuze uwawe cyangwa urwaje ufite umurwayi urembye noneho nk'uko covid bimeze, ntabwo umuntu afite amahoro. Twararebye turavuga tutari ko nyuma yo kureba covid mu bice bitandukanye by'ubuzima, mu mashuri bimeze gutya na gutya, mu bukungu bimeze gutya na gutya, mu bikore bimeze gutya na gutya, ariko se ku buzima bwa muntu ho bite? Ku buzima bwa muntu bimeze gutya. Uyu munsi rero tugiye kureba covid tuyihuze twe kunavuga wenda ku gihe kizaza gusa n'uyu munsi, ababa baragezweho na covid twese nk'abanyarwanda yatugezeho, kuko utarayirwaye wenda ntanayirwaze ubukungu bwe bwaranyeganyeze, gahunda ze zarahungabanye. Ariko se ingaruka za covid ku buzima bwo mu mutwe twese abanyarwanda zimeze ziti? Se turazizi, zishobora kubaho, se twiteguye guhangana nazo dute? Niki cyakorwa kugira ngo wenda niba ubukungu bwawe buhungabanye, amashuri yawe wigaga yenda akahagarara, ibikorwa byakoraga ukabura akazi se, cyangwa ugapfusha umuntu, utavaho nawe ubuzima bwawe wihita buhasigara. Ejo dukora kino kiganiro tugitegura muratubwira ati nta kintu kibazo kugira ngo usange ufite umurwayi wanduye covid, arwaye covid,
uyu munsi wa none ajya mu kato aba ari wenyine ntubashe kumurwaza ejo numva amakuru mabi atari ko yapfuye cyangwa se yatashye ntubashe no kuvuga ngo uyu muntu byibura nabasha kumugeraho naho arwariye mu muco nyarwanda tugira ikintu cyo kumva ko umuntu wawe urwaye kandi na byiza ugomba kumugeraho ukamusura ukamurwaza ukamwegamiza ukanamusezera niba atari ukiguma ku isi ariko iyo bigenze gutyo abo twaganira bumvaga bafite ukuntu babyumva tuzaba nk'izasosiyete z'i Burayi tuzaba nk'inyamaswa murazabajya mwigendaho murazajya baba wenyine ku giti cye izi zose ni zimwe mu ngaruka turareba ingaruka za COVID-19 ku buzima bwawe mu mutwe ariko cyane cyane tureba ikikomeje cyangwa se ingaruka zishobora guterwa n'iyi covid cyane cyane ku mitekerereze y'abantu ku mibereho y'abantu ese hari ihungabana rishobora kuba ryabaho nibyo tuza kugenda tugana muri kino kiganiro turi kumwe n'abandi bazi kuba badufasha muri kino kiganiro turi kumwe n'abatumirwa rero twateguye kugira ngo badufashe gukurikira iki kiganiro cyangwa se kugitanga ibitekerezo byimbitse turi kumwe na muganga Gasana Udahemuka Manyusi tumuhaye ikaze mu kiganiro cyacu niba Magnus kubera ko abantu benshi tumenyeranye bitwa ba Manyusi ntekereza ko ntacyo bitwaye Manyusi cyangwa Magnus aratubwira ibyo ibikoreshwa cyane ni Manyusi urakoze cyane tugaye ikaze mu kiganiro cyacu ni muganga muri hano hirya muri Sashika ariko kandi nanone afite uburambe cyangwa se ubuzobere ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ni n'umwe mu bantu bakurikira umunsi ku wundi cyangwa mu itsinda rikurikirana ibijyanye n'iki kibazo cya covid urumva ko hari byinshi cyane aza kudufasha muri kino kiganiro araza kudufasha ubwo buzima abuduhuriza noneho na covid nk'umuntu ukurikirana umunsi ku wundi byayo hanyuma kandi turi kumwe na Madame Marie Josée Kayitesi akaba yaturutse muri ARTC Nguka akaba rero ari ni umuryango utanga umuryango nyarwanda utanga ubujyanama ku bihungabana Marie Josée nayo tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze Marie Josée by'umwihariko ni ushinzwe ibikorwa muri uyu muryango yego umunsi ku wundi araza kudufasha kubyumva dufite undi mutumirwa dutegereje naza nawe turamubabwira hagati aho turaba dutangiye tunabiseguraho kubera ko twatinze gutangira ingendo ntizoroshye amasaha kuyubahiriza byatugoye turiseguye ariko turizera ko umwanya dufite turi buze kubyaza umusaruro uko bikwiriye akadere kuri bwana Magnus anadufasha nk'umuganga umunsi ku wundi uba muri bino bintu Magnus iyo hatekerezo nk'iki ngiki gishobora kugira icyo gihungabanya ku mitekerereze y'abantu cyane wumva kera iyo umuntu wumvaga neza kumva umusaza Twarugano w'umuhanzi tubwira ati iyo bashaka kuvuga umuntu mubi cyane babuze uko bita izina batise umuntu n'imbacinya burya niho byavuye se tuyise umuntu mu buragaza cyangwa n'imyambi ni ukuvuga ngo icyo gihe ni igaragaza ko ibyo bintu bamwitirira byagize ubugome bukabije cyane mu mibereho y'abo bantu ku buryo bwasize amateka mabi no kubyibuka byonyine ari gusarikwa ukundi icyorezo rero kije buri gihe gisarika abantu ntisarika ingingo gusa gisarika ubugingo bugari burimo n'ubuzima bwo mu mutwe ni ukuvuga ngo icyorezo koko iyo kije gisarika n'ubuzima bwo mu mutwe ariko uyu munsi twagiye tubona abantu bagirwa inama uko bitwara uko bigenda kuri ibi bintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ese turateguye tuzi ko bihari ingaruka bishobora kugira ku muntu n'izihe ingaruka nk'iz'ibindi byorezo cyangwa se n'irindi shyano umuntu ashobora guhura naryo iyo upfushije umuntu wawe agapfa ashinyaguriwe ku buryo nawe utashoboye kumwerekeza bya kivandimwe kandi bya kimuntu iyo ntimba ntishira urucunda amaganya ku buryo uriya muntu nubwo agenda agusigaramo waragenda nk'umubiri ariko asigara agutuyemo kandi asa n'ukwibutsa cyangwa kwishyuza ineza utamugiriye cyangwa se inzira nziza utamuherekeje uziko no mu kinyarwanda bavugaga bati uriya muntu hari umugwagasi mwagize iwanyu umugwagasi yabaga ari umubyeyi mu kinyarwanda cyane ntabwo umubyeyi w'umudamu yari akwiye kugwa ku gasi ngo aribwe n'ingona n'ibyiyoni n'ibindi byose n'imbwa zimushinyagurira agomba kubungwabungwa agaherekezwa mu kinyabupfura iyo yabaga adaherekejwe mu kinyabupfura rero abandi mukurikije uko tuzi twese umubyeyi n'imiterere ye uko gushinyagurwa bingana bityo byasigaraga bibangamiye abe noneho bikasigara ritesha mutwe ridashira ku
kugeza igihe umuntu yagize imbaraga zo kwiyubakamo impingagasa bituma asa n'utandukana nawe ariko yumva ko asa naho ntacyo atamukoreye cyangwa se ibyabaye hasabaga byanga bikunda ubundi buryo bwomora uwo muntu. Rero sinavuga ko covid itazatera ibibazo byo mu mutwe, ariko ntareka guhanika kuko nk'ihungabana bisaba kugira ibimenyetso nibura amezi 2 birimo ibimenyetso bikomeye habine ni uko ugomba kuba warahuye n'ikintu cyangwa warageze ahantu ubuzima bwawe bujya mu kaga ukumva ko ushobora no kuba wari gupfa. Ni urugero, wakanzwe n'imbunda, wakanzwe n'amashanyarazi arakwica ngo kurangiza ariko aragukubise, cyangwa wabonye uwicwa n'amashanyarazi cyangwa uwicwa utemba mu ruzi igihe kibiza, uwo muntu ukaba waramubonye mufitanye isano hafi ku buryo nawe wumva ko ubuzima bwawe bwari bubangamiwe. Noneho icya kabiri ni uko ugira ibintu byo guhunga, ukagira ibintu uhunga. Hari abantu buriya bitewe na jenoside twanyuzemo n'urugero niyo yakunze kugira ijambo kuri mu guhungabana. Hari nk'umuntu udashobora guca hejuru y'ikiraro cya Nyabarongo akireba agahumbiriza bitewe n'uko yaba yarigeze kujyamo cyangwa se yabonye uwatemba kandi umuntu atemba nabi. Ikindi rero cya gatatu ni uko bisaba ko bijya kugaruka mu mashusho. Ushobora kumva amajwi, hari umuntu wumva amajwi cyangwa bikunda y'umuntu ijambo ukuntu yagiye atakababaye, cyangwa nijoro aho usinziriye kuko yagiye utabishaka ukaza kujya aza mu nzozi kandi inzozi zigushegesha. Ibyo ni ibimenyetso. Hari ibindi bintu rero bindi bihari bihinduka mu mubiri wawe nk'uburyo ubukorere bw'umubiri. Ushobora kuba ugira inyota ikabije, ushobora kuba igifu cyakoraga bihinduka, ushobora gucika umugongo uhoraho n'intege nkeya za buri gihe. Hari ibimenyetso bigari, ariko ibyo bine nababwiye ibyo bigari bya cyane. Ubu rero sinavuga ngo ihungabana ndareka kuriheza, ariko ndareka no kuryemeza. Ibyo turi mu ngubu bishobora kuba cyane ari iteshamutwe kurusha uko ari ihungabana. Ikintu gitesheje umutwe ntikishobora kugira aho gihungabanya. Iteshamutwe rya cyane ibyara ihungabana, ariko si uko uhuye n'iteshamutwe uwo munsi ibyo ari byo byose bamarana n'ukwezi, ushobora kumara n'imyaka 5 iteshamutwe ariko utaragera ahantu bisenya ubugingo bwo mu mutwe ku buryo tubugira ukuba warahungabanye. Ushobora guhura n'iteshamutwe bitewe n'ibyo unyuramo, ariko iryo teshamutwe si buri gihe ko bibyara ihungabana. N'abanyarwanda rero dufite ubu benshi bashobora kuzahura n'ihungabana, ariko benshi cyane bashobora kuzahura n'iteshamutwe, ariko iryo teshamutwe ntirizagera ahantu batera ubumuga bwo mu mutwe. Bwana Magnus, uri mu bitaro umunsi ku wundi, mubana muri iyi task force ikurikira bya covid, ibyo mubona iki muri bisa none? Twaba dufite iteshamutwe ryatangiye kugenda rigaragara. Iteshamutwe rishobora kuba akanya gato. Ndavuga nk'urugero, niba ufite restaurant ari itunze urugo rwawe, mu kanya gato ukumva ko bafashe icyemezo cy'uko musigara mu rugo, ntabwo uri bwunguke kandi ibyo ritunze abana bawe. Gushaka ikindi cyanzu rero cy'icyago, icyuho cyago birashoboka, ariko ntabwo kiri bwimike. Ntabwo ariko ako kanya mwabuze ibigutunguye, ibigukamira restaurant gukamira uyu munsi ntikibishoboye, ariko ushobora kuba itari bugushyire hasi burundu ngo wumve ko ubuzima wicwe n'inzara burundu, ariko byo irakujegeza bihagije kandi nagusaba iki. Ushobora kuba wenda warizigamiye, birumvikana ko wizigamiye bihagije wenda ukaba, ariko ushobora kuba n'inkunga y'umuryango mugari cyangwa urimo na leta, ariko ibintu byahindutse, ariko ntabwo washize. Ariko iyo bibaho nko kurara iminsi 10, kurara icyumweru kimwe kikavaho 2-3, ugenda urya rimwe usimbuka, ubundi wabibura, ubundi byabishana ari nk'uko
bagufashe bakagura sohoka mu nzu udafite aho ukarara hanze. ariko izo ngero twagiye tuzibona cyane niba covid kuva mu kwezi kwa gatatu abantu bari gucuruza bidakunda neza bari mu kazi bamwe barabasezereye ntabwo uyu munsi twabona iteshamutwe cyangwa abasihungana twaragezemo byaba ari iteshamutwe bahuye naryo bitewe na covid n'ingaruka za covid muri rusange, ariko ntabwo nahamya ko abo bantu uburyo bose umuryango mugari nyarwanda waba warahungabanye kuko guhungabana bisaba amezi ibimenyetso ugira byahinduye imikorere y'umubiri wawe n'umutwe wawe bigafata ibyumweru bigafata iyo bigeze amezi 2 nibura ibyo bimenyetso turabona ko byahungabanye. Iyo ufashe amezi 6 dutangira kuba bagushyira no ku miti, ariko ntabwo abantu bahuye n'ingaruka n'iteshamutwe bya covid kano kanya ari abantu tuza kuvura ihungabana nk'uko twabibonye mu bagize jenoside. Ariko nanone simpeje cyane burundu byo nakubwiraga, ariko umuntu nk'uwabaye ku mwuka, umuntu wagize ibyago akandura covid akagera igihe bajya kumushyira ku mwuka akagera n'igihe ajya muri babandi y'indembe za cyane aho yagarutse atanabizi ko yagarutse cyangwa akaba yaragarutse ku bwa burembe abona ko yarapfuye, uriya muntu ashobora kuba n'inzira ashobora guhungabana mu byamenyetso gihungabana ashobora kugira watakaje umuntu we muri covid uriya muntu byanga bikunda ashobora kuzahora n'akamaro uriya muntu arafite muri uriya muntu kugenda kwe gushobora kuzatuma adundaguza agenda nabi abura mikoro abura uko yigira icyanga cyo kubaho kigasa n'icyateraga ishyaka ubuzima bwe cyamuteraga ishyaka ryo kubaho wawe udasa n'uwakijyanye kuko inkunga muhaga ntakibona kandi nta wundi ari wibaze uwo muntu wari ufite umugabo wawe ntakiriho kandi agiye amara kuko covid akenshi nta nubwo izibara nk'izi ngizi ntabwo wundi kumurwaza yaranamwishyuye namwitanye vuba uriya muryango wabuze uwawe byanga bikunda wo uzahura n'ihungabana niridatomborwa kare bizagera igihe rishobora kuba ryarindi bishobora kumutera ubumuga bishobora kubihungabana ry'uburwayi. Madame Jose ngiye mwebwe mubemo umunsi ku wundi mwakira abantu munahura nabo cyane iri hungabana mu murivuga ati twatangira kurigira. Murakoze cyane nk'uko mugenzi wanjye Manyus amaze kubibabwira, haracyari kare cyane kugira ngo tubashe kwemeza ko ubuzahare bushobora no kugera ku ihungabana rikomeye rishobora kuba ritavuye ryagera mu burwayi bwo mu mutwe. Turacyagerageza kurwana n'ibimenyetso, kurwana no guhangana nuko abantu batagera muri bwa buzahare. Kugeza ubu rero nta bari babasha gukora ubushakashatsi ku buryo twatinyuka tukababwira yuko covid twemeza yuko covid iri gutera ihungabana tugendeye ku byo yaramaze kubabwira. Nanone kandi tunagendeye kuko ntabwo haraboneka umwanya uhagije wo guhura ari abagizweho ingaruka na covid kubera kubura abantu, ari ababaye mu bwoba igihe kinini kubera kuvuga ati nanjye ejo cyangwa ejo bundi ndandura. Nanone kandi ari no kureba na bya bice bigize umuntu byose bishobora kuba byaragizweho ingaruka, ntabwo ubwo bushakashatsi burabaho. Ariko ndavuga nti tugendeye kuko covid-19 ari icyorezo cyugarije isi yose nta n'umwe kijonjoye. Icyo ni kimwe mu bishobora koroshya uburemere bw'ingaruka covid ishobora kuzagira. Ikindi navuga ni uko covid iri gushyira isi yose kuba mu bihe bidasanzwe. Ibihe bidasanzwe nshaka kuvuga ni ukuvuga iki? Iyo tuvuze ibihe bidasanzwe kandi bidutunguye, nta na rimwe isi yose yigeze ibaho ngo ihangane na evenema n'icyorezo navuga nk'iyi covid, ariko ubu byaragaragaye muri covid. Nimba rero ari icyorezo duhanganye nacyo nk'isi yose, ni ukuvuga ngo isi yose iri kubaho mu bihe bidasanzwe kandi isi ituwe n'abantu. Reka tuvuge rero ko abo bantu batuye isi dufate wa muntu, si umukuru, si umuto, si umusaza, si umukecuru, si umwana, dufate wa muntu muri rusange. Umuntu muri rusange
ni ukuvuga ngo kubera covid bwa butunzi bwe bwagize ikibazo, bwarahungabanye. Kubera covid bwa busabane bwe n'abandi bwarahungabanye. Siko ndumva n'umuvandimwe Manyusi yararimo abivuga. Umuntu muri rusange kwa kubaho muri bwa bumuntu bwe naho bwazanyemo agatotsi, bwazanyemo agatotsi. Hanyuma kandi umuntu muri rusange muri ya mibereho ye ya buri munsi, muri bwa buzima bwe bwa buri munsi, muri ka kazi ke ka buri munsi, naho hagize gute, harimo icyo twakwita ngo ni imipaka. Ibyo byose rero mbihuje n'ibyo Manyusi yamaze kutubwira, ni ukuvuga ngo jyewe nshobora kuba ibi byose twarabibayemo kimwe nkahungabana, ariko turaza kuhagera. Reka twakire umutumirwa tuza kubona muri kino kiganiro. Twari twabibabwiye ko dutegereje undi mutumirwa kandi nawe akaba yari ari hafi, twabiseguyeho mu mwanya we kubera ko amasaha atabitwemereye, ariko kandi twishimiye ko hageze umutumirwa wacu, nawe tumuhaye ikaze, akaba ari Dr. Rutakayire Bizoza. Nta muntu utamuzi, umuntu wese wakandagiye Indera aramuzi, n'umuganga mu bitaro bya Ndera, ariko akaba ari n'umwe mu bantu barambye cyane no mu Rwanda mu gukurikirana indwara zo mu mutwe. Ikintu cyane Dr. tubahaye ikaze. Murakoze cyane kunyakira. Yego. Usanze turi kumwe na Bwana Magnus ndetse na Jose, ariko bari kutugaragariza yuko ibi twanyuzemo batarabona ko ari ihungabana rishobora guhungabanya mu mutwe cyane. Ngira ngo Magnus yavuze ati iyo tubirebye tubona ritesha mutwe. Jose aratubwira ati ariko iyo tubirebye tubona ari ubuzahara abantu bafite muri misi ya none. Mwebwe mwana mukurikirana umunsi ku wundi abantu mwakira, twavuga ko batarahungabana kubera iyi covid. Nabona kuri neza ikibazo. Turakibaza niba ingaruka za covid muri iyi minsi none zishobora kugira icyo zihungabanya ku mitekerereze ya muntu cyangwa se ku buzima bwa muntu, cyane cyane mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Yego, iki cyorezo cya covid-19 kirimo guhitana abantu benshi ku isi yose, bigatera rero ubwoba bw'urupfu, ubwoba bwo kwandura virusi ya coronavirus mu nzego zose, no mu bafasha mu buzima bwo mu mutwe no mu buzima busanzwe. Ikintu bita ubwoba ni ikintu kibura kigaruka, kandi n'ukuntu amabwiriza ya OMS abitanga yo kumenyesha imibare y'abantu bapfuye, kandi ni byiza bigafasha abantu kwirinda, ariko mu bundi buryo byongera buriya bwoba. Umunsi ku wundi ukava muri radio runaka ukinjira mu televiziyo runaka, ukava muri televiziyo ukajya mu yindi televiziyo, ukabona buri munsi umwaka wose wahise nta munsi uhita batavuga ku rupfu, baterekana abantu bapfuye bahitanywe na covid. Biriya byose bikongera ubwoba mu mitima y'abantu mu rusange, mu isi yose no mu Rwanda. Kandi tuzi ko indwara zo mu mutwe mu rusange, indwara zose zo mu mutwe zishingira ku kintu kimwe bita ubwoba. Niba ari indwara zo mu mutwe zeruye nka schizophrenie cyangwa psychotic disorder, niba ari depression, niba ari anxiety disorder, obsessive compulsive disorder, indwara zitandukanye zivanze cyangwa ihungabana zivanze ibimenyetso byayo ku giti cyayo, ariko ubwoba ntabwo buburamo. Niba hari igihe kuva nshobora kuvuga iki kinyejana, niba ari igihe cyakomeye kurusha ibindi bihe, kandi bikozwe n'indwara y'icyorezo mw'ibi bihe, kuko isi yose yarahagaze, abantu ku isi yose bagahitwa n'iki cyorezo, hanyuma bikongera rero umubare w'abantu bahamuka kubera icyorezo, umubare w'abantu bagwara indwara y'agahinda gakabije kubera kwibaza ejo hazaza habo, kuko n'icyorezo
udashobora kuvuga ko ejo kizaba kirangiye kuko no mu gihe mw'ibi bihe aho urukingo rurimo kuboneka ku isi yose bigatanga icyizere ku bantu bose bo ku isi harimo kuvuka n'izindi variant n'ubundi bwoko bwa virus bikakomeza gutanga iriya mpungenge abantu rero bakabona n'ikira kibazo cyihungabana mu mitekerereze yabo mu marangamutima bamwe bagatakaza akazi kabo abandi bakabona n'ibibazo mu rugo kuko mu rugo niba wari ufite umudamu wawe mukundana umugabo wawe mukundana na kibazo biriya bihe nk'ibihe bya lockdown byo guma mu rugo ubusabane buriyongera kurushaho ariko abantu bari bafitanye ibibazo banyarukiraga ahantu bakinyabya mu buryo bwo kutakuza ibibazo byo mu rugo muguma mu rugo bararebana amaso ku yandi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba bikiyongera rero umubare rw'abantu bafite ibibazo byo mu rugo bari bafite ibibazo mbere ya lockdown mbere iyi pandemi umubare wariyongeye kurushaho no mu bana nabo umubare w'abantu bahuye n'ibibazo by'ihohoterwa n'ababyeyi babo cyangwa n'abandi bakozi bo mu rugo byariyongeye n'umubare w'ibiyobyabwenge kuko abantu bashobora gutekereza ko muri pandemic amaresitora nyinshi zarafunze amabara bagatekereza ko umubare w'ibiyobyabwenge no gufata inzoga nyinshi alcoholism waragabanutse addiction ariko wariyongeye kuko tubona no mu statistique Bralirwa itanga niba hari igihe wabonye amafaranga menshi kurushaho mu bihe bya lockdown na pandemic donc abantu bararangura inzoga nyinshi et donc addiction ikiyongera n'ubundi bwoko bwa addiction ya movies addiction ya phones abantu bakiganira abantu bari kure ku mafone zabo. Dr. wenda murebye ibyo byose mutubwiye ni ingero z'ibintu biriho binagaragara ariko mu biduhurize mu buryo bwa gihanga na kiganga ibyo bintu byose bihuye cyangwa se wenda umwe agize ibyo ahura nabyo bimwe muri ibyo mwavuze bigira izihe ngaruka ku buzima bwe bwo mu mutwe? Ingaruka ya mbere ni ingaruka y'ubwoba kuko hari ubwoko bwinshi bw'indwara yo mu mutwe hari ubwoko bwinshi bw'indwara yo mu mutwe benshi batekereza ko indwara yo mu mutwe no gutakaza ubwenge ukambara ubusa ugakubita abantu ruriya rwego ni urwego rwo hejuru cyane rw'indwara yo mu mutwe ariko indwara yo mu mutwe ukuntu itangira ashobora gufata urugero rw'igihugu cyacu igihugu cyacu cyahuye n'ihungabana ikomeye ya jenoside yakorewe abatutsi kandi iriya ihungabana irimo mu buryo bukomeye cyane indwara bita anxiety disorder cyangwa ubwoba bukabije nyuma y'imyaka nyinshi yo kwibuka benshi batangiye kwerekana ibimenyetso by'umubiri umubiri buriya umubiri wacu niwo utwereka ikintu kitagenda neza mu buzima niba ufite ibibazo mu rugo niba ufite ibibazo bya stress mu kazi niba ufite ibibazo n'umukunzi wawe mu buzima busanzwe ikintu cya mbere kitangira kuguharabika no kubabara mu mutwe utangira kubabara mu mutwe bidashira nyuma yaho akaza no kudasinzira biriya bimenyetso bibiri niyo bitangira kandi nabyo biri mu bimenyetso by'indwara yo mu mutwe ariko mu buryo bwa mbere niyo mpamvu ari byiza kubimenya umuntu akivuza ku gihe bitarakomera nyuma yo gukora ibizamini byinshi
bashaka inkomoko cyangwa nyirabayazana yo kuriya kubabara mu mutwe, kubera ko kubabara mu mutwe bishobora guterwa na sinizite na migraine cyangwa n'umuvuduko w'amaraso. Biriya byose abaganga bakabikora ubushakashatsi bakabona ntacyo babonye. Kenshi haba hariho buriya bwoba bukabije. Dr. turaza kugarukaho cyane, reka tujye kuri Magnus. Iki kintu cy'ubwoba yagarutseho cyane n'iki kintu gisa nkaho gitera izi ngaruka cyane, muhura nacyo mu kazi ka buri munsi cyane nk'uko Dr. Bizoza bivugaga. Nababwiye ko ari ikintu wenda ikintu cyo guhunga. Nababwiye ko mu bimenyetso bikomeye tubona ikintu cyo guhunga, kugira icyo uhunga ni bwa bwoba. Handi ushobora gutinya kunyura hejuru y'ikiraro ni ubwoba. Noneho ingaruka usanga abantu benshi dufite bajya bapfusha abantu babo bashobora kubona ni uko usanga wenda hari kudatekana ngo umuntu atuze mu mutima we bitewe na context rusange yagizemo mu gihe yari arwaje nka covid cyangwa se igihe yarayirwariye ko washoboye guhihonokaho. Ubwo bwoba usanga umuryango abantu bafite aho bahuriye n'abapfuye bazize covid, ubwo bwoba barabugira. Ubwo busanzwe nta nubwo ari bwoba gusa nakubwira, ahora ntatekana. Kugeza ubu ntarumva igisobanuro aha urupfu rw'umuvandimwe we yapfuye, yarwaye iminsi 3 aragenda, asiga adasezeye n'abana, asiga ndetse no ku kazi bamwe atagize. Abantu kugira ngo bashobore guha icyo gisobanuro cyo n'urupfu rw'uwabo ni iki, urayibaza afite ubwoba. Noneho bwa bwoba Dr. Bizoza akubwiraga, nko muri jenoside twabonaga abantu bakunda gukingisha insekuro, agashyiraho insekuro, ajya gukinga agakinga dadi inshuro nyinshi. N'ibindi yavugaga bya compulsive disorders nicyo bivuze, bwa ukabije cyane butuma uhanika impamvu zituma utagerwaho. Hari nk'umuntu ushobora kuzasanga afite ibintu akora akeka ko ariko byaba byarishe umuvandimwe we, cyangwa ikintu cy'imbarutso akeka ko byashobora kuba yatitwara atya, simba naragize nya. Ubwo bwoba barabugira. Ikindi kintu ubona gisigaraho ni isano, ni nk'injishi nk'injishi na nyakwigendera, guhora asa naho bakiri kumwe nubwo yagiye, ariko iyo agiye kurya yibuka ko yari ahari, yagombye kuba hari nk'ahangaha. Icyo gihe cyose akavuga ati iyo runaka abaho simba nkwiye n'ibi, uramwima serivisi cyangwa agira atari ko buri akahita yibuka runaka aho amusize. Ubukene buramusatira bwa cyane, yari afite nyakwigendera, yari afite ububasha buruturiya, ati yaba akiriho simba ishinyagurira akanya gato. Iyo sano na nyakwigendera, iyo sano ni kuzimu, nayo hari abakifite. Urebye Dida, ibintu bagarutseho birerekana ko ni ibintu bishoboka. Mbere yuko tugaruka ngo turebe icyo abantu biteguye gukora, niba natwe ubwacu tubyiteguye nk'abanyarwanda no guhangana nabyo, ahari twanyarukira ku majwi. Reka tubanze tujye ku baturage twaganira gato cyane, kuko ni bamwe mu bantu bagiye baterwa ingaruka n'iki gihe cya covid. None kugira ngo Dr. Bizoza, Madame Jose ndetse na Magnus baje kudufasha no bagenda no kubyo n'abaturage hanze babona, noneho tugira icyo twafasha n'abaturage. Reka tujye kuri tekinike badufashe ku baturage twaganiriye. Rusange ubuzima bwo mu mutwe kubera izi ngaruka za covid-19 bubaho bitewe n'icyiciro umuntu arimo. Umwana bufite ukuntu buzamwafekita ku giti cye, n'umubyeyi we ufite ukuntu buzamwafekita bitewe nuko uriya mubyeyi wari ufite kenkayori cyangwa se ibindi bikorwa yakoraga, akaba yarahagaze, akaba ari mu rugo kakanya, ibyo yageneraga abana cyangwa se umuryango we ntibizaboneka. Ibyo urumva ntazabura gutekereza cyane, ngo natekereze nabi, wenda natekereze kuri kanaka umugenzi we wenda wakomeje gukora acuruzaga butike, amuriye avuga ati wowe jewe narahagaze barampagarika, ubura kumeza urakora. Umubyeyi arakubwira ati ngiye ndi kuryama sinsinzire, ntekereza ejo bizaba bimeze bite, ese uyu mwana nshoreye imbere azaba ari ikirara, uyu mwana nshoreye imbere ko atiga atari ku ishuri, mbega azaba mwiki, ukumva birakuyobeye. Ngewe ndebye nyine mbona ko hazabaho ihungabana, mbega kugira agahinda bikabije.
uba ubona ko icyo kintu kizabaho rwose, kuko buri wese aba ari kuvuga ati bizinesi yanjye yarahagaze, ndabigenza nte, mbega ndabaho nte, ukabona ko buri wese ari kubyibazaho byamuyobeye, mbega kwa kundi bavuga bati byamucanze, ukabona ko umuntu byamucanze. Abantu barushaho kugenda bitekereza kuko nk'umuntu w'umugabo yabaga ari mu rugo avuga ati ngewe ndasohokera urugo, ndashaka gukorera umuryango, uwo muryango nturi kuwukorera, ahubwo wicaye mu rugo murirwa murebana amaso ku maso n'umugore n'abana. Icyo gihe ubasha kwibaza ati ese nzamerane, nari mfite n'imari wenda hariya hakurya ku Gisozi, nari mfite imari ku Muhima, nari mfite imari mu mujyi, none nicaye ahangaha birafungiranye. Nk'urugero nanjye ubwanjye ndi umuntu w'umugabo, ndi umufundi, ndubaka, ariko kuva bashyira muri guma mu rugo nta kazi ndabona, niba ibyo kurya ntabyo ndabona, kandi numva ngo baranyanditse, urumva nta kazi ndabona, nirwo nicaranye n'umugore mu rugo. Iyo ndebye umwana ari marira, nyina akamuha ibere, ntacyo ari bukuremo, ntacyo gikoma yanyoye, nta n'akagosukari nabonye, ye nta naho ndi bwerekere mbwira umuturage cyangwa se nk'uwo mucuruzi ati nkopa ibiro 2 by'ibirayi, arabinkopa se nzamwishyura iki? Nta kazi mfite, bituma ntekereza cyane, nkibaza isi ndimo iyo ariyo bikancanga bikanyobera, bigatuma rero naporomoka mu mutwe. Usibye ko tugira Imana yonyine iduhagararaho ikaturinda, ikabasha kutwubaka, ikaduha imbaraga, naho ubundi abantu no gusara barasaze, ibitotsi ndabibura. Nase waburaye wabwiriwe ugasinzira, ntabwo wasinzira. Uburenganzira bw'umubiri nibwo butuma umuntu akora ikintu cyakagombye kuba ngombwa cyangwa kitari ngombwa. Niyo mpamvu rero akenshi na kenshi umuntu akomeza kubitekereza, akabona nta buzima, akabona nta cyerekezo, bishobora kuzabyara ingaruka zo kuba yagira ikibazo mu bwonko. Mbese na mbere hose byabagaho, ariko akenshi bizaniyongera bitewe n'iki kibazo. Abenshi cyane bari gutana ingo muri iyi minsi, ugasanga baratandukanye bitewe n'iki kibazo cyo kuvuga ati umwana abana nta kintu bari kumbonaho, nta na kimwe ndi kubamarira, mbese akagira ku gahinda, akaba yafata abana akabata kandi akabaterera n'ubundi udashoboye kuba yagira icyo akora ngo abahereze. Muri iki gihe cyinshi muri iyi minsi rwose bari gusenya ingo, benshi ugasanga umubyeyi ataye abana akamutera abagabo bakigendera, ugasanga wa mugabo asigaranye yaruhanye babana. Umwana we noneho saza, hari umwana we wajyaga biga mu kigo runaka gikomeye, ubu ngubu bamuvanye bamujyanye ku kindi kigo, bitewe na za ngaruka z'uko babona ntibakoze baranahombye. Kuhera guhindura ubuzima kandi ku buryo atigeze ategura, bizamukoroga mu mutwe, atekereze nabi. Rimwe na rimwe niba ari umukobwa mutangire kujya afata impano ziturutse hirya ku bagabo, ku bahungu, ibyo urumva ejo bundi bamutera inda azatekereza mbere y'ukuntu yarabayeho, atekereza ibyo ahuye nabyo, yanasara. Nibo mwumva bagiye kwa makuza. Nureba abana bari gufatirwa ku murenge cyane ahandi, bari kwamburana amatelefone, ni babandi wari uzi bajya ku ishuri. Urumva deje imitekerereze yamaze guhinduka, ejo ni banafunga ntazasubirayo. Niyo mufata bakamujyana Igikondo cyangwa Iwawa, wenda nawe uzabasha kujya bazamuhindura, ariko utazajyayo namara imyaka 2 abandi bakamusiga, ntazasubira no ku ishuri, ahubwo nazaba yamaze kwangirika mu bwonko, asigaye yumva ko gutera icyuma mugenzi we nta kintu bitwaye. Kandi noneho nkubwire ku muntu wari uri hasi, hari umukobwa waje i Kigali agira ubuzima nyine, bamutera inda, ajya Nyabugogo, afata agataro aracuruza, cyangwa se agenda ajya gufurira abantu. Aka kanya ntabwo ari gufurira umuntu kuko umuryango wose uri mu rugo barifurira, ari mu rugo n'umwana we n'inzu yishyuraga, nta muntu n'umwe ari ntiwamuhijana kuko nyine bose barahari, kazi yakorwa karahagaze. Uwo nguwo ntazabura kwangirika mu bwonko ndetse ngo akore n'ibindi, kuko njye nintaha mfite igihumbi cyanjye ninarazigamye, nkubwira nti noneho ngusure se cyangwa se nsura, nkumuha 500, ndoro kusiga nyine kizemo indi nda. Uri kumva ejo namara kuyibyara agatekereza ko yarabayeho mbere, agatekereza ko byamugendekeye, agatekereza ko ibi byose byabayeho, noneho ku nda ya kabiri wenda yitewe nuko habayeho guma mu rugo, ntashobora kujya gukora. Ku mwana wa kabiri ashobora kumubyara agahita niba abandi babata muri toilette, cyangwa se akahita niyica nawe amutwite. Ubwo numva atari ikibazo mu mutwe.
uko biri kose rero nta wabura kwanzura ko iyi kovide yangije cyangwa se hari abamaze kwangirika deja cyangwa se izanangiza kandi bikomeye cyane ubuzima bwo mu mutwe bw'imitekerereze y'abantu. Ani marya abana abaturage twaganiriye bari hirya no mu mujyi wa Kigali bose baracyari beze n'ingaruka baraba imibereho bariho bakoresha no kuza bagira ikibazo gikomeye cyane. Madame Jose mbere ko tugenda kuri Dr ukurikije abaturage ibyo bagiye bagaragaza cyane ntabwo dushaka kugira impungenge z'uko iyi covid ishobora kuzahungabanya abantu cyane. Murakoze nk'uko nari natangiye mbibabwira nari nababwiye ko umuntu muri bya bindi bimukikije byose ari kugaragaraho ihungabana nk'uko bamaze kubitubwira abaturage mwabajije. Twongero tukavuga tutese ubundi ihungabana ni iki niza mpinduka mu mitekerereze nk'uko bamaze kubitubwira mu mibanire yanjye n'abandi nk'uko bamaze kubitubwira hanyuma bikagenda bigafata jewe bikaba byagera no kubankikije muri rusange. Rero nkaba navuga ngo icyo gihe ni iki gihinduka nk'uko barimo babitubwira bari abavandimwe bwa busabane bwanjye n'abandi burahinduka kubera iki? Kubera covid turabibona yuko twageze aha ngaha muri wa muco wacu w'abanyarwanda wo guhoberana ntaho ugihoberana n'undi si muri ya myitwarire n'aya myifatire mu rugo urataha wiriwe mu kazi nk'uko wenda nk'abavandimwe birirwa kwa muganga ukagenda bati banza ujye gukaraba hariya ako si akato ni akato twavuga ngo ni akato keza kuko barimo baraturinda kugira ngo niba nanduye ntanduza mugenzi wanjye ariko kubasha kubihuza na wa muco tumenyereye birabanza bise nkaho bimvanye muri wa mwanya wanjye neza. Hanyuma ikindi baravuga bati kubana icyorezo kandi tutabasha no guha ubusobanuro kugeza n'uyu munsi nk'uko babivuze Dr yabivuze na Manyusi yabivuze hari bwa bwoba. Ubwo bwoba rero abantu barabufite kandi ubwoba utanabasha guha ubusobanuro. Ubwo bwoba abantu barabuvuga bucengeye kuki? Icya mbere mfite ubwoba bw'ejo hazaza bamaze kubitubwira. Icya kabiri mfite ubwoba bwo kwandura bamaze kubitubwira. Icya gatatu mfite ubwoba kubera bo napfushije babandi napfushije kandi bagapfa ntabasha gukora ya mihango idufasha guhangana na bwa buzahare ushobora kutujyana muri ka gahinda twakita kaba uburwayi. Ako gahinda kaba uburwayi twagasobanura ngo iki ubundi mu busanzwe kugira ngo gupfusha haba biturutse ku cyorezo haba biturutse ku zindi mpfu noneho akarusho ingero twagiye tubaha twari tumenyereye guhangana n'agahinda katurutse kuri jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi buzima bugoye abantu bacamo ariko noneho hari agahinda karimo gatutumba gashobora guterwa na covid-19 kubera iki? Ku bantu babuze ababo nubwo ari bake tugifite abapfuye bake ariko abantu babo basize birashoboka ko nibatabona kwitabwaho nibatabona ubufasha butandukanye nibatabona guherekezwa n'inzobere cyangwa se n'abaturanyi birashoboka ko bashobora kugira agahinda gakomeye gashobora kubageza mu burwayi niba tudafashe ingamba. Hano ndagira ngo mbabwire ngo ese ubundi urupfu iyo upfushije urabanza ukagera mu kintu kimeze nka shoke sibyo? Shoke ni ugutungurwa urabanza ugatungurwa urabanza gusa nk'ukubiswe n'inkuba biriho rero ujya kubona ukabona umuntu baramujyanye muri covid ukajya kubona muri za social media twirirwa turebaho ati dore kandi nakanaka yapfuye ubwo ntidutunguwe ntitugize shoke kandi mu buryo wenda ntibarunaherukanye nawe. Icya kabiri noneho wa wundi wa buntu usigaye ashobora gutangira kugira icyo twita ni nka negotiation ni nko kugira gute ni nko gutangira guhakana aratangira hakana ntabwo ari byo kanaka twari turi kumwe twaraherukanaga mu gihe runaka ntabwo ari byo ibyo bizaveho none hatangira kuva se kuki uwanjye ari we wahitanywe na covid wenyine kuki ari we yajonjoye ikamuvanamo mu bandi ikamutwara. Ibyo nibivaho hazazaho noneho gutangira kuvuga ati Imana waramutwaye icyorezo cyaramuhitanye ariko noneho basi natwe turinde ntituzagire gute
ntituzagerweho n'iki cyorezo hanyuma hakazazaho rero kwemera akagira muri bya bimenyetso twababwiraga wenda tuza kugarukaho mu kanya nagira ngo mbabwire ko ibyo ngibyo bishoboka cyane. Urakoze cyane Jose, arakoze. Reka tugaruke gatoya kuri Manyusi nk'umuntu ubana n'abantu umunsi kundi bafite iki cyorezo cyangwa se ari abarwaye ari bapimwa yuko imibare igenda ihindagurika n'ibintu mukurikiranira hafi. Ejo bundi naganiraga n'umuntu ndamubwira ariko wowe nk'umuntu w'umubyeyi nk'ubu bakubwiye kuri mu kazi bakubwiye ngo urarwaye ufite umwana mutoya mu rugo wenda ufite umuryango kandi ugomba kujya mu rugo ukaba uri mu rugo ukarwarira mu rugo ukishyira mu kato ndamubwira nti wowe nk'umubyeyi wenda abantu bakurusha kubasobanurira umwana wabigenza uti nari mbyibajije natwe tuba turi mu kazi bibaza ukuntu wataha umwana ko akunda aza kukureba no baza kukuyambira utarakaraba ukabanza ukihisha ukagenda ubwabyo igira akantu bigusigira none nkibaza urarwaye uzamara iminsi ingahe uri mu nzu kandi umwana atari bukwegere. Ese mwateguye yarambwiye ngo ugiye ntabwo mbizi ngo icyo nteganya nuko nzi ko nzayimanaginga nibingeraho uko bizamuzamo niko azabigenza. Bivuze ngo hari n'igihe bishoboka ko umuntu atakohereza amabwiriza uko ari kubera ko wenyine n'umutima we n'ubwonko bwe bitarimo guhura nuko abyumva. Ese uyu munsi dufite abantu bateguye ibyo bintu biteguye kubana nabyo no kubyakira kuko yarabwiye ati jewe nk'ubu nanze umwana wanjye mu gihe nkeneye wenda ararwaye cyangwa agenda arwaye bikazamuviramo ingaruka z'ubuzima bwose buzaza. Dr. araza no kubitubwira bigenda gute ariko se nk'igihugu nk'abaganga kandi namwe muri hano imbere mudufasha mwagize uburyo bwo kuganiriza abantu yaba baba barwaye yaba barwaje yaba afite ababo barwaye ku buryo iryo hungabana na Jose yavugaga cyangwa nuko ubwo bwoba nako gahinda gahiza umuntu ahantu mugira uburyo mubafasha kubihonoka cyangwa buri muntu wese abifata uko bije akirwariza uko ari mukazaba tureba ingaruka nyuma. Biragoye gusubiza icyo kibazo ariko ntabwo ari uko kidafite igisubizo. Ni ukuvuga ngo iyo turi nk'ahangaha wenda tuba dutanga ibisubizo bifata n'impamvu twakubwira ko n'ubu ihungabana tutarifata nk'aho ryabaye ryimitswe ariko ntitubura kwa muganga kubona abafite bya bimenyetso tureba ariko kugira ngo uce iteka uvuga ngo mu gihugu noneho iki ka imwe yamaze gufata u Rwanda rwose bisaba ko habaho ibihe birambuye bigaragaza icyo kibazo. Bituma ibyangombwa bigaragara ndetse mu bantu benshi kandi mu kwisubiramo kenshi. Noneho rero icyo ngicyo natwe tukubwira cy'umwana uri mu muryango niba ari umubyeyi ugize coronavirus akaba afite umwana ibitekerezo naguhanga ni ibitekerezo bigari bifata ku rwego rw'igihugu ariko dufite abantu hano muri aho dukora nta muntu dushyira mu kato tutageze batamugezeho umushyira mu kato areba niwe muntu agashoboye hari abadashoboye kujya mu kato mu rugo runaka cyangwa se icyo gihe biga ibyo twita ngo ni case management wiga kukwigezeho. Ariko Magnus iriya jambo ryo ntabwo ari ijambo rishobora guterwa n'ubwoba akato wenda mu ndimi z'amahanga birumvikana ikinyarwanda n'izindi z'ikinyarwanda akato gishobora kuba ikintu cyakomeretsa abantu nta kundi akato nyine akato gatuma ari ibindi gikeshamvugo sinzi na byabisimbura wenda kubwira umuntu ngo niyiheze byaba wenda birimo imvugo mbabarira amatwi na mbabarira umutima kurusha akato ariko niyo terminology yakoreshejwe ariko akato nyine karahari ariko n'ihezwa rirahari cyangwa kwiheza bibaho sinzi ubwo wenda mwe mushyikira n'imbaga nyamwinshi mwazashaka uko niba muburamutse muzi ko ryaba riremereye kurya iryo jambo mwabivuga abantu bakazashaka ibisimbura bibaye ngombwa ariko no kwiheza bibaho ariko wenda bitanga ntabwo kubwira umuntu ngo ishyire mu kato cyangwa umuntu umuhaye akato ikibi ni uko kaba ka kato kamuhora kera bagushyiraga mu kato ari ukuguhora bakaguhungira mu kato ari ukukuvura ibintu bibiri bashobora kuvuga ati nagira uruhande uriya turamuheje bigaragaza ko baguhaye akato batakigukeneye ariko ushobora no kubizira ariko mu gihe ari akato kugira ngo bakuvure nta shyano riba ryabaye ariko hari n'igihe babwira abantu ati akato cyangwa iheze bikagira intuza ariko ikeshamvugo naryo abantu baryigaho bagashaka ijambo rikwiye muramutse mubonye
hari ubujyanama bwagororwa ubwo nazabibabariza si ngombwa ko mbigusubiza kuri studio ariko nazakubariza abashinzwe communication iwacu. urakoze. Reka noneho tugere kuri Dr Bizoza. Hari abantu iyo turimo tuganira hano turimo turasa n'abagaragaza ibishobora kubaho, ariko mwebwe hashize umwaka iki kibazo kigize hano iwacu urenda kuzura buri gihe gitoya, hanyuma iyo murebye abo bagarwaye mwakira uko muganira hari imibare yaba yarazamutse mugereranyije no byari bimeze mbere ko iki cyorezo kiza mu gihugu, ku bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se na byandi byose batubwiye bishobora gutera izo ndwara mu gihe kizaza? mu mibare dufite urabona ko mu gihe cya pandemi mu mwaka ushize hiyongeye ama new cases, donc abantu barwaye ubwandu. Kenshi dukunda guhura n'abantu bari bafite uburwayi bwo mu mutwe, nyuma yaho kubera ibi bihe bya pandemic n'ubwoba burimo na ihungabana zose nakwihangana Dr mwegera mikoro neza kugira ngo abantu bumve neza. ari ibintu bibiri, ari ibintu bitatu nshobora kuvuga ko twabonye nka experience ku bitaro byacu. D'abord ikintu ibitaro byacu byakoze gisha nuko tumaze kumva ko pandemic covid yaje, twakoze centre ya isolement yo gushyiramo abantu bari covid positif bafite kiriya cyorezo. Hanyuma dushyiraho n'iyindi centre ya observation. Hari ishuri abafure b'abashariti bari bafite hari hafi, twahindure centre d'observation kuko ku barwayi bacu benshi ntabwo bakurikira amabwiriza. Umuntu uri muri manic episode akishima agatangira kuvuga ko akomeye, kugendagenda ahantu hose, ntabwo afata imyanzuro yo kwirinda. Donc bariya kenshi babaga ahantu hatizewe, batavaga mu mago yabo, twabashiraga muri ya centre ya observation. Kandi igihe cyose iriya centre yuzuraga, tumaze kubashyira muri iriya centre tukabakorera testing, umunsi wa kane wa gatanu tukabakorera testing, nyuma tubonye test iri negative tukabashyira mu bandi barwayi. Ariko icyo twabonye nuko habaye iyongera y'ama new cases, donc abantu barwaye mu mutwe, ingwara yo mu mutwe bwa mbere. Kandi birumvikana ko muri ibi bihe niveau y'anxiété cyangwa niveau y'ubwoba, urwego rw'ubwoba bwiyongeye cyane kurusha ibindi bihe, kandi ni mu matriga factor, no bintu bituma abantu bagwara mu mutwe, biyongeyeho na vulnerability yabo, ibibazo banyuzemo, ihungabana banyuzemo. Hari umugabo bita Boris Cyrulnik, n'umushakashatsi w'inzobere mu bintu by'ihungabana, niwe bavugaga ko iyi pandemic situation yonyine nayo ni ikintu kiri psychotraumatic, ni ikintu gishobora gutera umuntu kurwara mu mutwe, ariko lockdown n'urundi rwego, kuko abantu bisanga ahantu hamwe. Abanyeshuri kenshi twahuye n'abanyeshuri bazanye ku bitaro kubera relapses, kubera ko bari batangiye kwiyensera, gusubira mu mashuri, gusabana n'abandi abana n'urundi rubyiruko mu mashuri no kwiga. Hanyuma ibintu byose birahagarara. Bimaze guhagarara, benshi muri bo ukabona benshi batangiye kwisuzugura, batangiye gutakaza icyizere cy'ejo hazaza. Abandi bakumva ko ari ikintu cyabaye gishobora kubabuza kutagera ku ntego zabo mu buzima. Ariko mu rusange twabonye imibare
y'ama new cases y'abantu yinjira mu burwayi bwo mu mutwe butandukanye, bwaba bukomeye n'ubu budakomeye, ubwoba anxiety disorder cyangwa agahinda gakabije. Ikindi twabonye nacyo ni uko mu gihe muri situation ya pandemic habaye ama relapses nyinshi, kuko habaga niba ama region zibaye confine, ukabona bamwe babuze uburyo bwo kubona imiti imwe na rimwe kubera decentralisation iboneka mu bitaro by'uturere. Abaforomo babo, abaganga babo bazaga gufata imiti mu mwanya wabo, byari ibintu byiza, ariko arahandi bitashobokaga bakarelapsinga, donc bagasubira mu burwayi. Donc amakese y'abantu basubiye mu burwayi yiyongeye cyane mu rwego byatugoye kubamanaginga kubashyira mu bitaro, kuko yuzuye pratiquement serivisi ya crise y'abagabo n'abagore yuzuye. Ikindi kintu twabonye kijyana cyane na covid ni twavuze ku kato, akato keza kariya gufasha abagwayi kwirinda iki cyorezo, ariko ari akandi kato twabonye ku bantu babaye, kuko mu ba staff bacu bamwe bahuye n'ikira kibazo cya covid, babaye covid positive, abandi n'abagwayi ari n'abagwayi babaye covid positive. Donc ubundi bwoko bwa kato twabonye bwiyongeye ku kato abagwayi bo mu mutwe kenshi bahura nako, ni akato k'abantu babaye covid positive ariko barabavura barakira, ariko bamaze kugaruka mu buzima busanzwe ukabona abantu barimo kubagendera kure, batari shuwa ko bakize neza. Nacyo ni ikibazo twahuye nacyo, ariko mu rusange iyi minsi ama test yashoboye kwiyongera no mu ma centre de santé, imibare irimo yatangiye kwiyongera no mu bitaro. Donc abantu peut-être bari bahari batari bavumbuwe cyangwa ama new cases, en tout cas byateye ikibazo cyo kubashera. Mu rusange nibyo ibintu bitatu twahuye nabyo muri experience. Dusohotse wenda ku bitaro bya Ndera tukagaruka kuri bari abaturage berekanaga uburyo covid yabahungabanyije mu bijyanye n'imibereho, mu bijyanye n'ubushobozi bari bafite, mu bijyanye n'imibanire. Bari abantu bo bashobora gufashwa iki kugira ngo birinde izi ngaruka nabo ejo mutabona iwanyu? Muravuga ati naracuruzaga biranga, uyu munsi umwana ari kujya ku ishuri, uyu munsi sindi kubona icyo kurya. Abantu bo bafashwa gute? Mu bitaro byose haba hari serivisi za counseling, serivisi za psychothérapie zirafasha, ariko n'ibi biganiro nabyo birafasha, kuko no kubumva n'abandi baturage barimo kubakurikira bahita babona ko ari ikibazo rusange, ntabwo ari ikibazo cy'umuntu bw'umwihariko kuri we, ariko ni ikibazo rusange, aho abantu bagomba gukoresha icyo bita coping mechanism, kuko ni ngombwa ko igihugu gifata imyanzuro yo gufasha abaturage kwirinda icyorezo kirimo guhitana benshi. Biba ngombwa rero ko abaturage bakoresha ikintu bita coping mechanism. Coping mechanism rero ziratandukanye, nko mu bihe bya guma mu rugo. Coping mechanism ni nka imbaraga, kwishakamo imbaraga zigufasha guhangana n'ikibazo, kuko twahuye n'ibibazo byinshi muri iki gihugu, twahuye n'ibibazo bya jenoside bikomeye
kurusha ihungabana yatewe na covid. Niba twashoboye gukoresha resilience donc niba twishatsemo imbaraga mu ziriya mbaraga harimo n'imbaraga z'amasengesho, harimo n'imbaraga zo kwizera Imana. Ari mu mwanya par exemple wa lockdown je mu kugiti cyanjye ko ndi umukristo nabonye umwanya wo gusabana n'Imana kurushaho, gusoma ijambo kurushaho, bishobora gufasha nabyo bikaruhura nabyo biravura kuko umuka amarangamutima y'umuntu n'umubiri byose birakorana. Dr. urakoze, ariko tugere kuri Manyusi. Ese abantu barwaye wenda dufate ubwo tube turetse gatoya abahura n'irindi hungabana ryabo ry'ubukungu, ariko ku buzima umuntu waje mwakiriye urwaye covid cyangwa ufite uwe uyirwaye ari ukiza agataha, ari uwitabye Imana, uwasize cyangwa na wundi wakiza agataha ubwe, na wa wundi ufite umuntu urwaye wenda atazi uko bimeze nuko bizagenda, hari uburyo mubafasha mukabegera musana nk'abahumuriza cyangwa se mutanga za nama zibarinda ko bagera kuri urwo rwego rwo guhungabana? Yego, iyo byagaragaye ko iyo umuntu aje atugana cyangwa se twigiye twabonye ko umuntu agiye kuva mu rugo asabwa kujya mu kigo aho agomba kuvurirwa, bikagaragara ko harimo imyitwarire igaragaza iteshamutwe afite, hari n'igihe ashobora kwanga kuba yaza kubera itesha byonyine, kumva ko afite covid, ashobora kumva ko agiye gupfa, ndetse n'abasize aho ngaho nubwo batabibonye batagaragaho uyu munsi, mu minsi 2-3 bashobora kwibona akaba ariko atekereza. Hari igihe yumva nanagenda ashobora kuba asigaje agasanga banapfuye. Hari ibyo bitekerezo rero nababwiraga bisa n'ivi kuzima bije kuzimu, umuntu ashobora kubigira kandi no yanagera no muri centre aho turi akaba adashobora gutekana, acyumva hari ibibazo bitakemutse mu rugo, asize umubyeyi mukuru ari wareberaga. Urumva nubwo unamufite aho avurirwa ariko akaba afite umubyeyi mukuru uri mu kagare, gutekana kuragora. Ikindi nawe twazi ko igihe cyari cyose ashobora gupfa, agira iteshamutwe akajagarara cyane ku buryo yumva urupfu. Iyo tuvuze kujagarara muri bya curuza bw'umutwe nuko wumva ko bira dogiteri bizoza kubwiraga ubwoba bwa cyane ubutera kujagarara, panike. Na bira OMS tubwira ko tugerageza, yasabye na za leta kudapanika no guhagarika umutima cyane ku buryo ushobora kujagarara nyine ukabona ko urupfu ruturuka ahangaha, ruturuka muri buri kintu cyose gishobora kuvamo urupfu. Mwiriya nawe rero ibyo bihabigeramo ku buryo ashobora kuba no mu bitaro kubera guhangayika cyane no guteshwa umutwe cyane na covid n'ayo makuru azi mabi ko covid yica, ashobora gutuma adasinzira igihe cyose ari mu bitaro. Bigatuma icyo gihe bagomba kumwongera imiti yo kugira ngo ashobore kugira umutwe utuza, kugira ngo kuko nirwo rwego rwa mbere rukumira bya bindi mwabonaga. Ndi kubona harimo abantu batandukanye bashatse gutanga ibitekerezo, ariko turaza kugenda twiyambaza inzobere cyane cyane, ariko reka twakire Madame Gorete, ni umwe mu bantu nabo bakurikirana umunsi ku wundi ku bijyanye n'ihungabana, ariko cyane cyane mu gihe cya covid, ni umwe mu bantu bagiye bandika ibitabo bigiye bitandukanye cyane. Madame Gorete, uratwumva? Cyangwa kuri kino kiganiro hano turi kumwe mu kiganiro, ukurikije ibyo bagiye batanga ibitekerezo usanga iyi covid koko hari ingaruka zazo ziri kugaragara nawe? Ingaruka zirahari, mwakoze ko mu mpayatanya nanjye ngira icyo mvuga, ndavuga nk'umugenda cyangwa se nk'umuntu w'impuguke mu mibanire y'abagabo n'abagore ndetse n'iterambere, gender specialist. Ndashaka kugira ngo rero ibyo nyine mvuga mu by'ukuri ngende nuzanye na bagenzi banjye, cyane cyane Dr. Bizoza wakomeje ku kintu cy'ubwoba. Hari ubwoba rero ku bana n'urubyiruko reka aribo mperaho. N'abana bakaba bafite ubwoba bibaza, ese tuzajya ku ishuri ryari, bizagenda gute, ese papa na mama bapfuye byagenda gute. Ubwo bwoba rero byanze bikunze bufite ingaruka ku mitekerereze yabo, aribwo bikajyana no ku buzima bwo mu mutwe. Noneho hariho n'urubyiruko rero birumvikana, hari abadashobora kujya kwiga ndetse ntibabe banashobora no kujya mu kazi, urumva ubwo bwoba bafite. Noneho bakaba nibaza iminsi ko tureje tuzarya iki, urumva ni anxiety
ikomeza kwiyongera ni anxiety cyangwa ubwoba bukabije bukomeza kwiyongera bukaba bushobora kugeza ku ihungabana ry'ihungabana rikaba ryatugeza kuri depression ari nabyo Dr Manyusi na Jose bagiye bakomozaho yuko bishobora gufata igihe bikazagaragara nk'ikibazo gikomeye mu minsi iri imbere ariko noneho ndimo ndavuga ku by'uyu munsi iby'uyu munsi rero maze kuvuga ku rubyiruko no ku bana ingaruka zirahari nyinshi cyane namwe murazibona zigenda zibahungabanya kuko imitekerereze ntabwo iri hamwe ashobora kwibaza si ibyo bizagenda gute tuzajya ku ishuri ryari ese nzabona abandi bana niganaga nabo tuzongera dukine kwa kundi abahungu n'abakobwa ibyo barabihuriraho ariko noneho tujye tureba abahungu ukuntu aho ashaka kwisanzura rimwe na rimwe ubwo ndahera ku buryo mbona ko benshi mfite n'abahungu kwisanzura ashaka gukina ariko akabura aho akinira yakina cyane n'urusaku wenda yibeshye ko ari muri recreation ku ishuri muti uremura dusakuriza biriya byose bigenda bigira ingaruka ku mitekerereze ndetse n'uko yiyumva hahandi yumva ko yahongeye nabwo ntabwo tumuhaye amahoro ubwo ndagira ngo mbese muri make turebe icyo twakora nanone ndagenda mbivanga n'ibitekerezo byanjye ibisubizo ndagira ngo abwire ababyeyi ko dukeneye kwihanganira abana ari abahungu n'abakobwa ibyo bakora tukabibafashamo ndetse tukabihanganira kugira ngo tugabanye cya kibazo cy'imitekerereze cyangwa se cy'ubuzima bwo mu mutwe bushobora kugenda bukura bukatugeza ahandi hakomeye noneho reka mfate abagabo n'abagore ndahera ku bagore abagore bafite ubushobozi n'abatabufite bwo gutunga ingo zabo cyane cyane abibana ntabwo twavuga ko badafite ikibazo baragifite cyane kuko ashobora kuba yabagabo uyu munsi ari kwibaza ejo bizagenda gute ari wa muntu ndimo ndavuga ko afite ubushobozi akavuga ati se ko ndi amafaranga agiye gushyira kuri konti ejo nzagenda nanjye ngiye gutonda umurongo biramuhungabanyije kuko araba yumva ko yavuye kuri cya cyubahiro cyegeye hahandi hasi cyane ubwo ndimo ndahera ku byo ngenda nganira nabo kuko nari ndi kuri iyo chapitre ya global brokenness mbese ihungabana ryagwiririye isi rero turi mu Rwanda turabona yuko ari abantu bafite ubushobozi n'abatabufite byanze bikunze ubwo bwoba dogiteri Bizoza yakomejeho ndabubona cyane kandi burahari bushobora no kuzana izindi ngaruka nko ku mugore ugasanga akakuba yakubwira ati ngewe kubera ingaruka yo kwibaza ibintu byinshi nacuruzaga none sincuruze zimbaza gucuruza ibintu byanjye muri stoke harimo nabo twavuganye bambukaga bakoraga ubucuruzi bwambukiranya imipaka ubu bafunze kuva kera ibicuruzwa byabo hari n'uwo twavuganye ambwira yuko mugenzi we yamaze deja kwiyahura ni umugabo ubwo ndagira ngo ndaheza kuva ku bagore njya ku bagabo kuko abagabo burya nabo bafite uburyo ki ihungabana ribageraho ndetse bagafata ibyemezo byihuse uwo mugabo yacuruzaga ibitunguru yarahinze byinshi cyane yarashoye miliyoni zigera muri 20 noneho yahingiraga isoko rya Kongo birangiye uko byagenze murabizi ibitunguru yagiye kubonabona abivanye mu 60 umurima wose munini cyane kuko umukiro wakirwaga muri 20 kubambwira ko Kigali kigura ijana yarihereye rero ayishyira mu kagozi ariko ibyo ndagira ngo mbwire abagabo ko atari cyo gisubizo iyo niyo kana abashije kumenya iyo umuntu wiyahuye ariko ntabwo ari cyo gisubizo nk'uko bagiye babikomozaho bati hari imbaraga twishatsemo tubasha guhangana n'ihungabana twahuye naryo muri jenoside ati se ni gute tutakwishakamo izindi ngo duhangane n'ikibazo cya covid n'ingaruka zacyo ariko mu by'ukuri reka mbibutse yuko umuntu afite uko ateye kandi akaba afite n'inararibonye mu bibazo n'ibisubizo ku buryo rero tutagereranya abantu n'abandi ariko noneho ndi ku bagabo ikindi kintu nakongeraho ni uko hari ukuntu batarimo kwiyakira kuba baba mu rugo ngo wemere ibibonetse aho ari byo babasha gusangira n'umuryango wenda n'ayo mafaranga yaba yabonetse cyangwa se afite kuri konti akaba yavuga ati aya ni 5 niyo rasiyo ku munsi ariko ngiye ngomba kubonamo 2 by'agacupa mwabagabo muri rwose mutubaye kuko ayo mafaranga aramutashyize niyo agira ikibazo kuruta n'abandi babisangiraga noneho hariho nabo badashobora kumva abo bagabo bagasanga nawe amakimbirane ajemo ya makimbirane yo gusangira ubusa ngo abashangira ubusa bitana ibisambo ariko twese dukeneye kugira kumenya ko turi ku rugamba kandi abantu bari ku rugamba cyangwa se abantu bari mu gihe nk'igihe cy'intambara ntabwo barya ibyo bashatse cyangwa se ibyo bifuza ahubwo bagerageza kugendana n'ubushobozi kandi bakavuga ngo se ko tuzi ikibazo ko kizarangira n'igihe kizarangirira twagerageje kuzigama kuruta uko tuvuga ngo turamaririza kuko twamenye ko ibintu bigenda bihindagurika madamu Garete utwengana iminota yatujyanye kugira ngo tugaruke hano muri studio ariko wenda akantu kanyuma twakubaza hakorwa iki kuko nawe uziye covid izarangirira
ntabwo tugiye covid irangirira icya mbere ni uko mu by'ukuri twashima leta yuko ifite ingamba igenda ishyiraho reka tuzubahirize kandi twirinde kwijuta kuko biratwongerera noneho n'ihungabana uko tugenda twanga ibisubizo cyangwa se ingamba zishyirwaho niko tugenda turemererwa cyane ugasanga nabyo ari ikibazo. Icya kabiri ubwo narivuze muri rusange noneho ku bana b'abahungu n'abakobwa abataragize imyaka yo kuba babwirwa detaye zose hari mesaje umuntu yagenda abwira umwana cyangwa se bitewe n'imyaka ariko byanze bikunze abana bose n'urubyiruko bagomba kumenya ibihe turimo kugira ngo bamenye ko buri wese abyifatamo kugira ngo kwakwanduzanya kwanduza no kwanduzwa bibe byagenda bitihuta cyane cyangwa se bibe byahagarara. Ikindi ku bagabo n'abagore ikindi nabagira inama ni ukumenya yuko mu by'ukuri ufite ibibazo nka biriya dogiteri agiye avuga ko nayo nawe kwikomezaho n'ubwo umwanya ari muto, ibibazo byo kuba umuntu yabura ibitotsi ndetse ntabashe no kuba yasabana n'abandi mu rugo ndetse akaba afite umutwe ukabije cyangwa se uhoraho, ubu ngubu agomba kujya kwifuza. Niyo mpamvu rero tutavuga ko ihungabana rirahari ahubwo uwumva ibimenyetso nk'ibyo turimo kuvuga nk'ibyo twakomeje gukomozaho mu kiganiro agomba gutangira gushaka muganga uko byagenda kose. Centre de santé yabakira abantu bafite ihungabana bafite ibimenyetso kugira ngo twirinde kuzagera hahandi ibibazo biba byarenze inkombe. Ni kwa kundi umuntu ashobora kuvuga ati byandanyanye reka mfate icyemezo cyo kuba nakugira nabi cyangwa se akaba yakwisanga n'ubundi yagiye mu muhanda cyangwa gutora amashashi. Murakoze cyane madamu Goreti ngira ngo avuze byinshi cyane bigiye bitandukanye cyane kandi hari n'ubutumwa butandukanye kugira bigarukireho rimwe. Yatumiriwe mbariza Dr. Bizoza umuntu yabwirwa n'iki ko yahungabanye yibereye mu giturage yihingiraga yiyoreraga yabwirwa n'iki ko yahungabanye. Yatumiriwe mu muravuga ihungabana njye nari mfite ubukwe ndi mu karere ka Karongi kuva mu kwezi kwa kane sindasezerana none sigaye numva ngiye kubivamo ubwo nafashwe iki? Uraza kutubwira wenda mu gihe ugenda wegeranya n'ibitekerezo hari ikibazo nshaka ko Goreta nako Marie Jose ari buze kudusubiza kubera ko abantu wa mugani nk'ibyo Didasi yarakomojeho n'ibyo Goreti yaratubwiye uyu munsi hari ahantu abantu bagana ku buryo avuga ati ndumva hari ibintu numva bitameze neza wenda kujya kwa muganga ariko buno bujyanama mutanga nk'ikigo cy'igihugu Nyarwanda gitanga inama ku bijyanye n'ihungabana hari ubwo abantu bapfa kubegera bakabagana bakavuga bati reka tujye hariya tujye na hariya atari ngombwa ngo ajye kwa muganga wenda yisuzumisha indwara zose zo kwa muganga kandi nyamara hari wenda psikologe cyangwa se abandi bantu bakabakiriye bakabafasha muri ubwo buryo cyane ko no kujya kwa muganga n'imirongo hari igihe umuntu avuga atari kundi ko nta mbabaro wabyihora ibitotsi se kujya gutonda uriya murongo ntabwo bishoboka ko hari uburyo mwabafasha bakanabagana batiriwe banyura kwa muganga hasanzwe. Madamu Jose yego murakoze cyane. Nababwira yuko habaho ubufasha nakwita ubufasha bukomatanyije duhereye ku bimenyetso bagiye bavuga yari ibimenyetso bikomeye birenze birimo kubuza umuntu amahoro ku buryo ashobora no kurara akamara ijoro ryose adasinziriye akagira ubwoba ku buryo akingisha ibintu byose bishoboka ku buryo yumva ubuzima bugiye guhagarara. Aho icya mbere tumugira inama yo kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo ubwo ryahungabana ryarangije kurenga. Ariko iyo bitaragera aho ngaho rero mbere kwa kundi kumva umutwe kumva ubwoba ufite ubwoba ariko utazi impamvu kwa kundi kuryama ntusinzire kwa kundi kumva ufite akantu k'umuhangayiko ariko utabasha kumenya impamvu kumva utari hamwe ujagaraye nk'uko Manyusi yabivugaga. ARCT Ruhuka nk'umuryango nyarwanda w'abajyanama ku ihungabana iyi covid igitangira twashyizeho ibiganiro bitandukanye twacishije ubutumwa ahantu hatandukanye tubwira abantu ku mpinduka zishobora kubabaho mu mitekerereze no mu mibanire n'abandi. Ibyo rero birashoboka cyane ko kwegera abajyanama bari ku nzego zitandukanye haba iyi miryango nka RCT Ruhuka haba ibigo nderabuzima haba n'abandi babifitemo ubunararibonye nibegere abajyanama kwihungabana nibegere inzobere zitandukanye mu gihe byarenze bafashwe hakiri kare bitaragera mu burwayi bwo mu mutwe ngo ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikishe isuka. Ikindi twashyizeho tugitangira covid igitangira confinement igitangira twashyizeho umurongo w'ubuntu wo guhamagara wo gutangiraho ubujyanama. Abantu rero byaragaragaraga yuko babuze inyifato babuze uko bifata
kumva yuko umuntu wabwiye bati ku mpamvu zo kukurinda guma mu rugo wijya guhaha wijya mu kabari wigenda kwa kundi twari tumenyereye mu biterane ahantu hatandukanye ibyo byo byonyine bivana umuntu muri wa mwanya we wo muri bwa busabane nawe ubwe no muri bwa busabane n'abandi uwo murongo rero nawo twawushyizeho covid igitangira n'ubu kandi iyo bikomeye mu bihe bya confinement turongera twawusubizaho ku buryo umuntu atabura umutega amatwi uwo basangira bwa bwoba uwo basangira ya myifatire yumva idasanzwe muri we ubu ngubu nabwo urimo urakora ku buryo abawukenera babafasha cyangwa uzaho muri bya bihe nabwo umurongo dufite telefone utelefonaho bagahita baguhuza n'ababishinzwe n'abashobora kugufasha tujya gusoza ndanayitanga ariko bizaza dufasha ari mu ruzengo nabwo iki ko nahungabanye ngira ngo uyu muntu message yagende cyane yavuga ati hari ivuga ngo tujye gufata nk'ibiryo ku kagari kubera ko twakennye rimwe tukabitinya bitewe n'uko ndiho urumva rimwe na rimwe akanasonza ariko yatinye kugira ngo atigaragaze murabwirwa n'iki ko yahungabanye ku buryo ashobora kubyiyumvamo cyangwa ku buryo n'undi muntu ashobora kumura akabimubonaho ushobora kubona umuntu abona ariko ashobora kuba atameze neza murabwirwa n'iki ko yahungabanye ihungabana ifite ubwoko butanu ihungabana ifite ubwoko butanu bw'ibimenyetso ubwoko bwa mbere ni ibintu byaguteye nyine guhahamuka ukabura ubibona ikimenyetso cya kabiri ni ukuntu abantu bashaka kuguma ahantu bonyine bakirinda guhura n'ikiriya kibazo cyateye ihungabana ikimenyetso cya gatatu ni guhorana igishika hanyuma hakaza n'agahinda n'ubwoba bwinshi bukabije bushobora gukurikirwa n'umutima ukubita cyane gushaka kujya kunyara igihe cyose inyota nyinshi ibimenyetso biganaho ku bwoba ariko biri ku mubiri n'umuvuduko w'amaraso ushobora kuboneka mu gihe madame yarimo kuvuga nashatse kuintervena ndimo kuvuga ko ubu ngubu hari abantu bashobora kuba bafite ibibazo bari ahantu hari confine badashobora kugera ku baganga mu buryo bworoshe hari uburyo bwinshi urimo gukoresha ubu ngubu hari ukuntu ushobora kuvuga umuntu kuri telefone ukamukorera counseling kuri telefone kandi bigakunda hari ukuntu ushobora kumukorera counseling kuri zoom umubona amaso ku yandi ariko we ari ahantu kure nawe uri ku bitaro cyangwa imuhira donc kuvuga ko habaye confinement ntabwo bibuza gufasha abantu umuntu ku giti cye aho henda ikibazo ashobora gukoresha buriya buryo agasaba ubufasha kandi umuntu akamufasha ikindi kintu nkunda kuvuga mw'iyi minsi ikomeye ni ukwirinda amakuru ahahamura abantu kurushaho kandi atari ukuri icyo bita fake news cyangwa ubuhanuzi buhahamura abantu ku busa deja abantu bafite ibibazo bya pandemic situation barimo kwirinda bakagerageza guhangana nabyo hanyuma ukabona hari abandi baje bakazana ibindi bihahamura kurushaho isi igiye kurangira muri vaccine harimo ibindi bintu donc ni ukwirinda ariya makuru yose samugari dogita wari umuganga tujya tubona yenda imiti bakoresha gukingira ntabwo yizewe n'ibindi y'amakuru nk'ayo yaje kuki tutarabona abaganga muhagarara kugira ngo yenda mwerekane n'ukuri kwabyo ntabwo ari ubwa mbere habaye urukingo nk'urukingo rwa Pfizer rwabonetse AstraZeneca n'iriya ya Sputnik n'ay'abashinwa zose zirizewe abantu bagomba kubyizera kuko hari ubushakashatsi bwakozwe hanyuma babona ko
effet secondaire cyangwa ingaruka mbi ari nkeya cyane kandi ku bantu bake cyane comparatively ingaruka nziza yo kwirinda icyorezo inyuze mu rukingo rufasha abantu benshi kandi rushobora no kuduha amahirwe yo kuba nk'ibihe bikomeye bya pandemic. Madunas, turimo kujya tubona ku musozo, uriya muntu wo kuri telefone yatubwiye ati umuntu uri kwihura, twese twaramwumvise mu ntara y'Uburengerazuba yabuze isoko, urumva kwiyakira byaramunaniye. Abantu bashobora guca mu buzima bukomeye cyane kwiyakira bikabananira, aba bantu murababwira iki? Buriya ntabwo umuntu ajya kwiyahura, hari fagiteri, hari ibintu byinshi, ntabwo uri bumurebere guhura na kiriya kibazo cyonyine yari afite nacyo, yari afite aka kanya. Ushobora gusanga hari n'ibindi bibazo yari asanzwe afite wenda byajegeje amarangamutima ye, noneho covid yaza yahura n'isoko nk'iryo yakarwa kwihangana, noneho akashobora gufata inzira y'ubusamo. Ariko zira ni imyitwarire ishobora ku arya umuntu afite indwara zo mu mutwe cyangwa ibibazo by'amarangamutima, ariko ntawe ubizi, nta muntu wo hanze ubizi, nawe atanabizi, ariko yasuzumwe. Ubu ntabwo namenye ko mbisobanura kuko ayo makuru ni make cyane kugira ngo nshobore gufata umwanzuro w'umuntu. Ariko rero ibintu byose tugeze mu bihe nk'ibi ngibi, icyo dusabwa ni ukwihangana no kwihanganisha. Ariko byagiye bigaragara ko inkunga y'umuryango mugari mu bantu bahuye n'icyorezo n'ishyano iromora, ibuza umuntu kujya hahandi. Nanone kubura inkunga y'umuryango mugari nabyo biyobora hahandi. Ndaguha urugero, iyo dogiteri Bizoza yavugaga, niba ubonye inzoga zarazamutse, kunywa inzoga bizamutse cyane, ntugire ngo ni ikintu cyo kitagaragaza kidacirenga. Ni ukuvuga ngo abantu benshi nshobora kutihanganira kubana n'umugore wanjye n'ibibazo byose kubibona, nabura ibitotsi, nkabona ibitotsi ariko nanyoye inzoga, bigatuma n'ubundi urushaho kugira ukunda inzoga no kunywa nyinshi kugira ngo nshobore gusinzira, kuko n'ubundi ryateshamutwe ndacyarifite. Hari igihe abantu benshi bahunga iteshamutwe baruhungira muri ibyo mu biyobyabwenge, nk'uko Dr. Bizoza bivuze, abantu bashobora kwiyongera mu biyobyabwenge, bashobora kwiyongera bahungira mu nzoga. Ariko nanone abo bantu uko barushaho kuba benshi bafite n'ikindi kintu, burya umujinya ikintu gishobora gutuma atanga igisubizo kidakwiye mu gihe kidasanzwe, igisubizo kibi aricyo nk'umujinya, uburakari no kuba yakwigena, nabyo bizamuka mu bantu benshi, cyane cyane nka biriya byo kujagarara bavuze bya anxiety, habamo panike nyinshi cyane. Ushobora gusanga dufite baragenda bakanywa izo nzoga, amafaranga yabura, panike ziriya anxiety yazamuka, ugasanga aribwo bagiye muri consultation, kuko icyababuzaga, icyaservaga de tampo, bivuge ngo icyanzu bihaga kidakwiye nicyo. Noneho iyo bamenye ziriya nzoga nyinshi cyane, noneho rero bakazongera mu mubiri, iyo umubiri noneho uzibuze, barushaho kugira amarangamutima asa n'akonje cyane, bakajya mu bihe nka biriya by'agahinda gakabije byoroheje biba depression. Uwo bavuye ku bumuga bumwe bwo mu mutwe, iyo bita trouble de l'humeur, bijyanye n'amarangamutima uko ibyishimo uko amera, noneho bakagenda mu kuvunjama. Kandi noneho nk'irandwara y'agahinda gakabije cyane tugira ya depression mwavugaga, n'uriya mubyeyi yavugaga, ikunze kurangwa n'ikintu cya mbere cyo kwiheza, isolement social, kwiheza ukituramo wenyine, ugasa n'uheza abandi. Noneho ibyo gihe rero bituma wakira ibikunyuka byose bihuganisha mu gusenyuka k'ubuzima bwo mu mutwe. Ndabona iminota yatujyanye, ariko gato Madame Jose ngira ngo niba dufasha abantu bamugane, harimo abantu bashobora kuba ari mu rugo ari wenyine, ari no mukatari akumva akenera ko bagira ubujyanama. Madame Jose dufashe. Yego murakoze. Dufite nimero ebyiri. Nimero ya mbere ARCT Ruhuka ikoresha mu gutanga ubujyanama binyuze kuri telefone, nk'uko Dr. yabivugaga, ni 0788 38 1542, 0788 38 1542. Hanyuma nimero ya kabiri ushobora gutelefonaho bakaguhuza n'umujyanama ugufasha nabwo kuri telefone, waba ushobora kumugeraho nabyo bikaba ari amahire, ni 0787
1043007. Izo nimero zombi. Anne Marie, iminota ni kera tujyanye kugira ngo bose bafite byinshi bagenda batubwira ubonye ko aribyo Dr Bizoza yavugaga. Twese dusanga dukangutse cyane bitewe nuko muri minsi mugana y'ubona ari amakuru menshi cyane agiye atandukanye cyane ashobora gutuma abantu n'aganda kiyongera n'ubwa bwiyongera na panike zikiyongera. Ubu twizere kwenda tuzamwifashisha we cyane mu gihe kiri imbere cyane. N'impamvu y'iki kiganiro hanini ntabwo ari ukugira ngo abantu bumve ko byacitse, ahubwo no kugira ngo abantu bitegure ko hari ibishobora kuba nibikugira bumve ko bisanzwe atari nawe wenyine. Noneho tunasaba n'umuntu ugira ikibazo kigumane mu rugo wenyine. Yego, ushobora kujya sanga umujyanama w'ubuzima, ushobora kujya kuri centre de santé kwegereye, ushobora no kwegera abantu batanga ubujyanama mu ihungabana barahari benshi cyane. Reka dusoza ariko kubera ko iminota yacu nayo yarangiye, dushimira cyane abatumirwa bacu, dushimira cyane Dr Rutakayire Bizoza, mwakoze cyane. Mwakoze cyane natwe kudutumira. Yego, hanyuma no muganga w'inzobere ukora mu bitaro bya Ndera Karesi Ndera kugira ngo bazajye bajya cyane kenshi bazamuhasanga. Yego, hanyuma rero tunashimire cyane Bwana Udahemuka Manyusi, akaba ari umuganga nawe hano muri CHUK, akaba ari inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ariko by'umwihariko muri iki gihe cya COVID ari mu itsinda rikurikiranira hafi ibijyanye n'iki cyorezo ndetse n'abarwayi. Ako akavuze umuntu ahita mbaza kuri SMS n'ubwo natubagere ko ngo se yaduye icyizere ko COVID tuyisohoka ngo kuko wenda bamo cyane. Tuzakora ikiganiro cyihariye. Yego, hanyuma kandi dushimire cyane Madame Marie Josée Kayitesi, akaba yaje aturutse muri ARCT Ruhuka, akaba yaje kubana natwe nk'umuntu batanga cyane ibijyanye n'ubufasha mu bijyanye n'ihungabana n'inama no gufasha abantu bahuye n'ihungabana. Mwakoze cyane kubana natwe. Mwakoze namwe turabashimiye. Dushimire no twabanye, dushimire n'abadukurikira ariko mwanya twabanye mutu ntabwo twakire telefone twagiye tuzibona abantu twihanganira cyane. Ntabwo twakwibagirwa Madame Goreti. Yego, nawe yabaye igitekerezo kandi bigaruka no ku muryango. Noneho by'umwihariko n'ibintu tuzagarukaho cyane muri iki kiganiro, ntabwo dusoje, ni nkaho dutangiye kubireba, n'ibindi bizagenda biza. Ane turashimira ikipe tekinike twafatanyije, Ines Binamuntu ku bugenzuzi bwa kino kiganiro, Thierry kuri kamera ndetse na Emmanuel kuri tekinike, nabo twanye bose namwe mwakoze cyane. Urubuga rw'itangazamakuru, umwanya wo gusasa inzobere zisesengura mu mpaka zizira impuha. Iki ni ikiganiro gicukumbura inkuru zaranze icyumweru.